agaciro cyamunara y'umutungo wabo bavuga ko yakoreshejwe mu bwiru. Eric Bagirubusa yaduteguriye inkuru irambuye. Ni mu rubanza abanyamategeko baregamo umuhesha w'inkiko Vedaste Habimana bashingiye ku itangazo ry'umuhesha w'inkiko yanditse ahamagarira ababishoboye kugura kuri make inyubako yo kwa Rwigara. Bavuga ko iyo cyamunara yagombaga gutangira kuva tariki ya 19 kugeza ku 26 z'ukwezi gushize. Bavuga ko bamwandikiye bamusaba kuyihagarika no kuyikuraho kuko yayikoraga mu buryo bunyuranije n'amategeko. Habimana akabyanga. Gashabana na Ruberwa babwiye urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge ko kuvuga ko umugore Rwigara yasize Mukangemanyi Rwigara nta nyungu afite ku mutungo watezwaga muri cyamunara byaba ari nk'agashinyaguro kuko imitungo imwanditseho. Umunyamategeko Henri Pierre Munyangabe wunganira umuhesha w'inkiko Vedaste Habimana yatanze inzitizi yo kutakira ikirego cyo kwa Rwigara. Avuga ko cyamunara yabaye ku itariki ya 26 z'ukwezi kwa kane yarangiye ntacyo bakiregera. Yasobanuye ko gutesha agaciro cyamunara bikorwa mu minsi 15 uhereye igihe yabereye. Ni cyamunara avuga ko yabaye ishingiye ku kurangiza urubanza abo kwa Rwigara batsinzwemo ubwo baburanaga na banki y'ubucuruzi yahoze ari Koje banki ivuga ko yaguzwe na Equity Bank. Naho umunyamategeko Frank Karemera wunganira banki y'ubucuruzi ya Equity Bank avuga ko bitashoboka ko mu rwego rw'amategeko habaho guhagarikisha cyamunara icyarimwe no kuyikuzaho. Avuga ko mu gihe abo kwa Rwigara batangiye ikirego gisaba kwitesha agaciro itari yakabaye kandi ko cyamunara itateshwa agaciro itaraba. Uyu munyamategeko umucamanza yamutegetse kuzagaragaza amasezerano asobanura ko Equity Bank yaguze Koje banki ikanegukana inshingano zayo zose. Gashabana akavuga ko imihango ya cyamunara igaragaza ko itaba umunsi umwe gusa ashingiye ku bikubiye mu itangazo ry'umuhesha w'inkiko. Umunyamategeko Ruberwa nawe wunganira umugore wa nyakwigendera Rwigara avuga ko nta agaciro ku mutungo umuhesha w'inkiko yigeze ashyikiriza bene umutungo. Avuga ko uko Habimana bisobanura byumvikana ko iryo agaciro yashyikirije umuntu utazwi yatoraguye ku muhanda, nyamara igihe umutungo ari wa kompanyi iryo agaciro rishyikirizwa umuyobozi wayo. Umunyamategeko Gashabana ati umuhesha w'inkiko twamusabye agaciro aricecekera araturama ntiyagira icyo atubwira. Mu yandi makosa bavuga ko umuhesha w'inkiko yakoze muri iyo cyamunara harimo ko nta nyandiko igaragaza uko cyamunara yagenze, aho yabereye, abayitabiriye n'ibiciro batanze. Gashabana yavuze ko mu nyandiko Habimana yashyize muri dosiye bigaragara ko hapiganye umuntu umwe gusa ari nawe wegukanye inyubako yo kwa Rwigara mu buryo yise ubwiru. Gashabana ati dusaba guhagarika cyamunara twizeraga ko umuhesha w'inkiko ari inyangamugayo atashoboraga gukora aya marorerwa. Yasobanuye ko bagaragarizaga umuhesha w'inkiko ko iyo cyamunara itari gushoboka kuko Adeline Mukangemanyi Rwigara atari mu Rwanda. Umucamanza yatangaje ko agiye gusuzuma impaka ku mpande zose ziburana akazazifataho icyemezo mu cyumweru gitaha. Mu mpera z'ukwezi gushize nibwo inyubako y'igorofa igeretse 4 yo kwa Rwigara biboneka ko itari yakuzuye nibwo yatejwe mu cyamunara. Iyo nyubako iherereye ahazwi nko mu Kiyovu cy'abakire yegukanywe n'uruganda rukora imyenda rwitwa Sunbelt Textiles Rwanda Limited ku gaciro ka miliyari 1,116,000 z'amafaranga y'amanyarwanda. Iyo nyubako yagurishijwe harangizwa urubanza uruganda rw'itabi rwa Rwigara Premier Tobacco Company Limited PTC mu mpine rwatsinzwemo mu rukiko rw'ubucuruzi mu 2021 rwaburanaga na banki y'ubucuruzi yahoze ari Koje banki ubu yaguzwe na Equity Bank. Ivuga ko kwa Rwigara bari bayibereyemo umwenda ubarirwa muri miliyoni 349 z'amafaranga. Mu bihe bitandukanye bo kwa Rwigara bumvikanye bahakana bagatsemba iby'uwo mwenda, bakavuga ko ubutegetsi bw'u Rwanda bugambiriye kubacucura twabo bugamije kubakenesha. Bagirubusa ijwi ry'Amerika i Kigali.